Umurizo nababwiye mu kiganiro cyabanje witwa umwebeyo. Umwebeyo, intambwe z'umwebeyo ni intambwe ziba zoroshye cyane z'abatangizi, bazitangira bajya ngo iyi ngiyi ni umwebeyo. Mwabyiboneye rero, mwabyiboneye umuhamirizo w'intore, intambwe ya gitore, mwiboneye umubyimba w'intore ndetse n'amaboko y'intore n'impagarara. Reka rero tujye mu Bugoyi. Mu Bugoyi, akarere k'Ubugoyi kamamaye cyane, kamamajwe n'umutware w'icyo gihe wakayoboraga bitaga Intare ya Kanwa, uzwi ku izina rya Kamuzinzi. Yari afite byinshi atunze muri ako karere, by'umwihariko yari afite ingabo zizi kwiyereka icumu, zizi kwiyerekera ingabo. Izo ngabo zirekaga icumu n'ingabo bita kurambira cyangwa se inkaranka. Bavugaga ko ari inkaranka za Kamuzinzi kuko niwe wazihimbye. Izo nkaranka zararambiraga mu birori, ziyereka icumu, ziyereka ingabo, ziyereka uburyo zishobora kwizibukira cyangwa kwivuna umwanzi. Ntabwo rero ari imparamba, nako ntabwo ari inkaranka zamamaye mu Bugoyi cyane, ahubwo icyo nagendeye ndagira ngo turebe nanone by'umwihariko mu Bugoyi, mu karere k'Ubugoyi dusangayo iki? Dusangayo umudiho, umudiho uremereye mu mbyino z'ingoyi, umudiho bita uw'Abagoyi. Ni umudiho ukomoka mu cyahoze ari Gisenyi n'igice kimwe cya Ruhengeri. Uwo mudiho rero ni umudiho wo kuririka uhuje ibirenge byinshi, bagatera amacumu, ariko akenshi baranasimbuka, bagasimbuka bagafunga bagatera icumu. Hari ibyo bita amacumu y'inkubirane n'amacumu avuye mu mpande, ibyo byose ni amacumu y'amagoyi. Umwihariko wari mu karere mu cyahoze ari komine Kanama, Rubavu, Nyamyumba ndetse na Rwerere. Tuzamutse gatoya tukagera mu cyahoze ari komine Mutura, hariya muri za Mudende, Mutura na Nkuri, hari cyangwa se hari Abagogwe. Abagogwe kubera ubworozi bw'inka bari bakungahaye ku mashyo y'inka, kandi n'ubu ni uko, ntabwo inka zacitse mu gihugu cyacu, zirahari, hari na gahunda ya gira inka. Ndagira ngo rero mbabwire ko iyo abo Bagogwe ntabwo bo babyinaga uwo mudiho wo kuririka, ahubwo babyinaga ikinyemera. Ikinyemera ukibyina cyangwa se uko bakibyinaga, babaga bigana intego y'amahembe y'inka zabo n'imirindi y'inka zabo. Bakinaga rero babyukurutse, inka ziri mu mataha se, maze bakabyina ikinyemera. Abazi Gakwisi cyangwa se n'Agapusi Elina bazi ikinyemera cyitwa Ugeri Wanyu. Yehe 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 hayogeri wanyu. Icyo ni ikinyemera kizwi cyane cyabaye karande mu Rwanda, ariko hari n'icyitwa iya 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 yewe iya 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 muraho. Icyo nacyo ni ikinyemera. Ibinyemera biri ubwoko bwinshi, ariko nk'iyo mu kinyemera uri kubyina ikinyemera, amaboko uragenda uyabusanya, uyatega nk'uko amahembe y'inka ategwa, ukajya imbere ukabyina ikinyemera, ukagitsika ucyoroheje. Yehe ha yehe ha, yogeri iwanyu. Iki ni ikinyemera. Noneho rero ntabwo akarere k'Ubugoyi n'akarere ko mu Murera bari bibandaga cyane ku kintu bitaga nanone ikinimba, gushoza ikinimba. Ikinimba cyashozwaga n'ibyivugo, banimbikaga bateretse intango, baraye inkera. Inkera ya Kinyarwanda rero muzi ko yari gahuzamiryango, abantu barahagabariraga, abantu bagasabana, bagahana inka, bagahana abageni. Byari byinshi, tuzabigarukaho. Reka no kwicisha amatsiko abakeneye kumenya umukino w'imparamba. Imparamba rero zikomoka mu cyahoze ari Gikongoro, mu karere k'Ubufundu k'icyo gihe, ubu ni mu cyahoze ari komine Rukondo, Kinyamakara ndetse na Karama. Ijambo imparamba biva guharamba, ku nshinga guharamba. Guharamba rero ni uguhinga. Imparamba iyo zikina ziba ziri kwigana abahinzi. Noneho iyo ziri guharamba haba harimo abidogera isando, hari uvuza ihembe, hari uwidogera abahinzi uvuga amagambo yo kwidogera isando. Icyo gihe rero imparamba niwo wari umudiho ukomeye, usibye ko mu cyahoze ari Gikongoro, za Buyenzi no mu Bunyambiriri iyo ngiyo bafite nabo imidiho yabo, naho dore ko bahita ngo ni mu Rukiga, kubera ko Urukiga usanga ari uruhererekane rw'imisozi miremire. Noneho ubwo imparamba zigaharamba igihe umuyobozi wazo yabaga yakoresheje ubudehe. Ubudehe bakajya guhinga barihinguye, ya masuka bari bari guhingisha bakayakina biyereka, bayakaraga, bayatera hejuru. Imparamba rero icyakubwiraga, ntabwo zambaraga nk'abandi babyinnyi, zambaraga amakoma ndetse zigakora n'ingofero mu kirere cy'ingabo. Ikirere cy'ingabo ni ikirere kiva ku nsina. Ubwo rero kubera iterambere, ubu ngubu dukina imparamba dukoresheje umwenda w'icyatsi kibisi wenda gusa na ya makoma y'insina. Tumanuke gato rero tujye mu cyahoze ari perefegitire ya Cyangugu, dore ko byo na Gikongoro ubu ngubu ari intara y'Uburengerazuba. Icyangugu rero burya nayo yuzuye byinshi kandi byiza bigaragazwa n'abasamyi, aboganyanja bo ku Nkombo. Umudiho wa Nkombo, umudiho wo gusama, ururimi rwo ku Nkombo, ururimi rw'igihavu, bitandukanye cyane na bagenzi bacu bo mu gihugu cya Kongo, bo bavuga amashi, ariko aboganyanja ba Nkombo muri Kamembe, ubu ni muri Rusizi, bavuga igihavu. Abasamyi ba Nkombo rero babyina bigana abantu bari koga, bari gusama nyine, bari mu mazi, kuko icyo kirwa kibera mu mazi. Ubu ubutaha tuzagenda tubereka intambwe zayo turi ku ndirimbo duhagaze, kuko nanjye ndi umusamyi. Ubwo rero nguko uko abasamyi ba Nkombo cyangwa se umudiho wo ku Nkombo wavutse n'aho wavukiye n'inkomoko yabo ni ku kirwa cya Nkombo. Ariko mu ntara y'Uburengerazuba, mu cyahoze ari Cyangugu, hari n'undi mwihariko. Muri cyahoze ari komine Kagano babyina nabo umushayayo. Umushayayo utandukanye n'umushagiriro, bo babyinaga umushayayo. Umushayayo rero bakongera bakabyina n'indirimbo zifitanye isano n'iz'abashozamihigo bo muri komine Mwendo, mu cyahoze ari Mwendo, muri perefegitura ya Kibuye. Aho tuzahagaruka nyuma tuvuge ibyo mu Birambo bya Gashari aho ngaho ku Kibuye, ariko reka turebe ibyo muri Kagano. Muri Kagano rero abazi uwari umuririmbyi witwa Kabutura, umusaza Kabutura. Yaririmbaga indirimbo nziza cyane zisa n'iz'abashozamihigo. Muzi indirimbo yitwa "Nimurare"? Ayibamba, ayibambe, yehehehe, nkankura y'umudiho, iyo nimurare. Iyo ngiyo ni indirimbo, intangiriro y'umudiho, ni indirimbo yo muri komine Kagano. Kandi hari n'indi yitwaga "Nasanze urugamba rukomeye". Ni indirimbo nziza cyane usanga ziryoheye amatwi, ndetse n'abazireba bakizihirwa. Ntabwo rero mu gusoza iki kiganiro nagira ngo nshimire abantu badukurikira, nshimire abashimishwa n'ibiganiro tubagezaho by'umuco, ariko nongera kubabwira ngo uyu muco mwiza uranga Abanyarwanda ni umurage w'ireme twarazwe n'abatubanjirije. Tuzawugira impamba ku rugendo, tuzawugira indezo y'urubyiruko, maze ubere Abanyarwanda indangamunyarwanda. Umuco wacu ni irangamuntu, umuco wacu ni indangamunyarwanda. Mukomeze rero mukande subscribe ndetse na s'abonner, abakanda like babikore, ndetse dukeneye n'ibitekerezo byanyu kugira ngo tujye tubasha kubasobanurira, kubasubiza cyangwa se gutegura ibiganiro no gusubiramo ibyo mutumvise neza. Mbaye mpagarikiye aha kandi mbashimira. Mukomeze mugire icyumweru cyiza. Mwari kumwe na Sangano Papiyasi.